nongeye kugusuhuza ukurikiye Kigali Talk, nkwifuriza ishya n'ihirwe ibyo waba urimo byose, ibyo uri gukora hirya no hino, aho waba uherereye hose, waba uri mu Rwanda, muri East Africa, muri Afurika muri rusange, waba uri hakurya y'amazi magari, ko hose turahagera. Ndagushimiye cyane wakoze subscribe na utere wayikora niba udusuye bwa mbere, kugira ngo uyikore ndetse ukore na share, kugira ngo umuryango wa Kigali Talk ukomeze kwaguka, ibiganiro bya Kigali Talk bikomeze kugirira akamaro byinshi cyane ku myidagaduro, sport, ubukungu, politiki, tips z'ubuzima zagufasha kugira ngo ukomeze kudukurikira kwimereye neza. Byose ni ahandi wabisanga usibye kuri Kigali Talk. Nujye kure rero kumwe nanjye Hero Willis, umuhanzi Gisa Cy'Inganzo. Ni umuhanzi mwamenye guhera mu myaka ya 2012, ubwo yazaga rwose aririmba indirimbo nka Urugenzi. Ino ndirimbo igatuma amenyekana mu ruhando rwa muzika aha ngaha mu Rwanda. Umuhanzi Gisa Cy'Inganzo ni umuhanzi waje afite ijwi ritangaje, umuhanzi waje rwose yumvikana aririmba, afite melodi nziza cyane, abantu benshi bituma bamukundira icyo aririmba, uturimbo tw'urukundo, uturirimbo twagiye dutuma agafata mu mitima ya benshi akaza kumenyekana. Gusa ntabwo urugendo rwo kwa muzika navuga yuko rwagiye rugenda neza, kuko yagiye ahura na byinshi cyane bimukoma mu nkokora. Simbigarukaho byinshi cyane mu byo yagiye ahura nabyo, kuko mwagiye mubimenya kuko hashize n'igihe. Unavuga yuko rero ameze neza, nanone yongeye kuba yagaruka mu muziki. Hari byinshi ngo aduhishe, hari byinshi aduteganyirije, kandi ubungubu ngo kuba yagarutse yahinduye izina muri muzika uko mwari mumenyereye, ubungubu hari icyahindutseho ku mazina ye, utazagira ngo n'undi, kandi ari Gisa Cy'Inganzo twari tuzi muri muzika ya hano mu Rwanda nyarwanda. Uri kumwe na Hero Willis, nujye kure, ndi kuganiriza hano kuri Kigali Talk nkubwira amakuru agezweho muri what's trending, what's popping in Kigali, what's popping in Africa, what's popping hirya no hino ku isi, ko naho duhejwe hose tubasha kukubwira ibiri gutrendinga hirya no hino ku isi. Gisa Cy'Inganzo rero turimo tuganiraho, mbere ya byose nagira ngo nkubwire amazina ye mashyashya yagarukanye mu ruhando rwa muzika. Amazina mashya yagarukanye izina rya King Gisa Cy'Inganzo. King Gisa Cy'Inganzo rero uti byaturutse hehe? Nuko natangiye mbikubwira, Gisa Cy'Inganzo ni umuhanzi waje amenyekana mu njyana ya R&B, mu njyana nziza cyane, afite ijwi ryiza ritangaje. Navuga yuko ijwi rye ritangaje ritangaza benshi cyane, kuko afite melodi nziza cyane. Gisa Cy'Inganzo rero kuri ubu ngubu akaba yagarukanye izina rya King, kubera yuko ngo abafana be bitewe n'urukundo bamukunda aribo bamwongereyeho izina rya King, bitewe n'uko ijwi rye ari ijwi ngo ridasanzwe. Bityo rero abafana mu kumwita King, nawe yumva yuko King kuba yarishyiraho nta kintu bitwaye, kandi burya koko ngo iyo wiyita ikintu uba uri cyo, ubwo nawe kugira ngo abyemeze hamwe n'abafana be hari icyo bagendeyeho kugira ngo bemeze iri zina. Rero kugeza kuri ubu witwa King Gisa Cy'Inganzo. King Gisa Cy'Inganzo rero wari umaze imyaka myinshi, amaze igihe kinini mu muziki, ariko igihe yagiye haboneka ni gitoya cyane kuruta icyo amaze, kuko yagiye agaragara hagati y'indirimbo n'indi ashyiramo igihe kinini, navuga yuko ashyiramo tamoro nini cyane. Bityo rero byagiye bituma abafana be n'abakunzi b'umuziki muri rusange batamubona cyane mu ruganda rw'umuziki. Bityo rero bituma King Gisa Cy'Inganzo kugeza ubu ngubu ari umuntu batagiye babona neza, bityo rero bituma basa nk'abamwibagiwe. Gusa kuri iyi nshuro bwo Gisa Cy'Inganzo yagarukaga mu muziki, yatangaje yuko agarukanye ingamba nshya, ko ngo aje kuziba icyuho cyose yaba yaragize muri muzika ye, bityo rero ngo atazongera kubura, ndetse agiye gushyiramo ingufu nyinshi muri uyu mwaka ngo akaduha indirimbo nyinshi cyane, abakunzi be ngo ntibazongera kubura ukundi nk'uko byagiye bimugendekera, ngo aje gusiba icyuho amaranye imyaka myinshi hano muri muzika.
Gisa Cy'Inganzo kandi yakomeje avuga yuko yagarukanye n'indirimbo ye, indirimbo iri kuri YouTube channel ye, wagenda ukayireba nawe ukareba. Nabonye ari indirimbo ifite video nziza kandi iragaragara ko ari neza, ifite na melodi nziza. Indirimbo yitwa Promise. Promise ni indirimbo rero irimo amagambo y'urukundo, indirimbo avuga yuko yayituye mama we nyuma yaho papa we amaze kwitaba Imana. Avuga yuko mama we yamubaye hafi akamwereka urukundo rudasanzwe, bityo rero yumva yuko nta kindi yamuhemba usibye nawe kumuhereza cyangwa se kumwereka urukundo, bityo rero akabinyuza no mu ndirimbo, kuko cyane cyane ari naho anyuza ubutumwa bwe nk'umwartiste w'umuntu w'umuhanzi tumenyereye kandi w'umuhanga. Ikindi kandi yakomeje avuga yuko ari indirimbo yatura n'abafana be, abakunzi b'umuziki batigeze barambirwa kuba hafi igihe cyose yabuze, ariko yagaruka bakamwereka urukundo, bityo rero yumva yuko nabo ari ukubatura ino ndirimbo anabasezeranya yuko atazongera kubura. Akomeza avuga yuko abafana be bamubaye hafi cyane cyane mama we, hari abamufashije mu buryo bw'isanamitima, hari abamufashije mu buryo bw'inkunga z'amasengesho no mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, bityo rero avuga yuko bamubaye hafi mu ibi bihe bitari bimworoheye yanyuzemo byo kubura umubyeyi, bityo rero akaba arimo abashimira avuga yuko anejejwe no kubereka urukundo kandi abasezeranya yuko atazongera kubura nk'uko byari bimeze. Indirimbo Promise ubungubu yageze ku YouTube channel ye nk'uko nabikubwiye, wasimbukira ukayireba nawe. Ni indirimbo nziza ibigaragara byo, indirimbo mu buryo bw'amajwi, ni indirimbo yatunganyijwe na Odiro kandi iza kunonosorwa cyangwa se kumisingwa na kabuhariwe Bob Pro. Ikindi kandi ngo video iza kubikorwa na Gerard Kingsway. Ni indirimbo nziza rero wanyarukiraho nawe ukayireba. Abakunda Gisa Cy'Inganzo muhumure ngo yajaje, ntimuzongera kumubura. Nagira ngo mushimire rero warukurikiye iki kiganiro kuri Kigali Talk byinshi cyane. Ntugiye kure yacu, ukora subscribe na share, tukomeze kugwiza umuryango munini wa Kigali Talk. Ndagushimiye cyane, babonaga nanjye. Ciao bye, ari Hero Willis, tubane mu bindi biganiro.